nitwa Nyirahagengimana Valerie. Je njya kubimenya nagize ngo namabuye harimo batera inka mu rugo. Noneho ndabwira uwo turyamanye abantu bagira nabi amabuye yo mu muhanda barimo barayayora bayatera inka ntumve ku kiraro. Uwo yarakangutse ati samabuye ati gende ndumva ari amasasu. Ubwo turaryamye buriri ntitwabukwizemo nta n'uwasohotse. Tugumamwo yajya gusohoka ngo yigirukire nti nawe ntiwiruka turagumamo. Ubwo tubayaho hashije umwanya tugiye kumva twumva umugeri uraje twumva abantu baza bakandagira tuti hejuru barabamaze baje kutwica natwe nti ntukingure ntunabyuke. Turacecetse tugumya aho nti wibeshye wirukanke cyangwa ujye gukingura. Ubwo twagiye kumva twumva umukozi wa gitifu araduhamagaye bati nimukingure gitifu baramurashe. Tutari hehe ati ngo uyu muri mvoka turamana twahise dushorana turabyuka dusanga mana dusanga ni nk'uwahereye hano bahabojaguye izo si bari bojaguye ryose. Ati nimumpeke munjyane kwa muganga. Ndamubwira nti rukanka urebe umugabo uri hepfo hamudari ntagufashe mu muheke. Yaragiye asanga yirutse atabwiye nabo mu rugo. Turagaruka hari umugore twari duturanye avuga ngo ubwo twahunze turamusiga agira ibiti avunagura araza. Ndamubwira nti kaze mboga zizanye ngwino tumuterure tumujyane kwa muganga. Duhita tumuterura tumujyana mu maboko. Ubwo twamujyanaga ziri muri sako twumva ubwoba tumwirukankana. No kwa muto muto ntacyo bitwaje. Turamujyana tumugeza kwa muganga. Tubura abaganga, tubura n'abarwayi. Turahatinda. Tuhatinze turabashakisha turababona. Baramuvura. Niho twashije umwanya tubona uwitwa Fideli baramuzanye. Mukanya nanone bazana n'uwitwa Karerangabo.